Uvuye mu nka? Yego. Yego sha. None ni amata wikoreye? Iyi ni amata. Ese rugize rute ntirabyara? Impeta? Iyi. Oh, yabyaye bana da. Akabyara ibyaye iki? Yabyaye inyana. Oh, ni ukuri. Nta kibazo. Imbabazi. Imbabazi sha. Yiherutse kubyara. Akanyana kayo bagakuye umugore wa Gitego. Eh. Mu Gitego uriya wo kwa Kazoza ma. Kwa Munyandekwe. Ni Munyandekwe. W'umuhumuro. Oh no. Oh, cakora ntago ipfuye ubusa bayikuye umugore mwiza. Oh, ntago muzi. Harya se umusobekazi. Oh, ngo wowe igituku mwiza ushinguye muremure. Oh, ufite amata ku kagari. Oh, mu nda hatonya. Oh, cakora ndamukunda. Ni imfura. Nawe warabibonye. Urabona ko ni rwiza cyane. Oh, wozo kurangirayo. Ego. Nje ndabazi. Ubazi he? Ego ntitwaturanye. Ego ngurabi.